Yes, nanone ndabasuhuje, mbifurije ishya n'ihirwe mwe mwese mukunda mugakurikira ibiganiro bya Bombo Cry Empire. Ngarutse muri izi saga, abanywanyi bacu murabona ko industry cyangwa se icyo bita prank kigumye kugenda gicuruza, abatwitse aberekanye byinshi ko ataribo babana na imba ari ukwitera ijege cyangwa se kumva yuko urenze, kumva yuko byagenze bute. Ngira ngo izi nkundo zose zose, ngira ngo turazibonye zose. Linda na Christian, Christian yaramwegukanye. Ukajya kwa Regis, Regis bamutwaye Mike. Ariko cyane cyane Regis niwe wagumye kubaruza mu rukundo, kuko imba bamaze kumukubita agapapa ebyiri zihuse zikiri jane wana ubona yuko ziremereye, ubona nabyo bitameze neza. Ugasanga ese bundi ibi turaza kubyita ko bifite amafaranga angana iki muri izi social media, cyangwa se kwerekana yuko agatwiko katinjiza inkundo mugenda mu mwebwe mubona ari ikihe kintu kigaragaza yuko cyangwa se cyemeza yuko ziriya nkundo ziba ari iza fake cyangwa se ziba ari iz'agatwiko? Kuko turi kubona yuko hari kuza umuntu ufite amafaranga, ufite byose, akahita yegukana icyana, akahita agitsindira, akavuga ati: "Niwe kariburateri wanjye, ngwino ozambera urumuri aho umuriro wagiye." Nyine ugasanga ni za saga zihoraho, ibintu ntibinameze neza. Ariko se mwawe wicaye ahantu uri kuba uri kureba ino showbiz cyangwa se izi industry, turabyita iki? Turavuga yuko abahungu bacu bakenye, kuko nta muhungu uba ukundana n'umukobwa ngo avuge ngo ashatse undi mukobwa. Ubwo ba bakobwa bacu batwereka ko badukunze, haza ufite ifaranga, ifaranga ngaho rikubise riro haroroha. Ariko se imba hanoroha, hazorohe nijoro bagura urupfu no nzemera ko horoha? Ubundi ntabwo horoha, ariko ifaranga ryakubita muri ubu bunezero w'ino si, ugahita usanga uramubuze, ugasanga usanga ndagaswe wari umujene, umubadrama umeze neza, umujene w'umujejeta, faranga rikenya akaza ababaje. B'abarejande bafite ifaranga rijejeta nyine cyane, ugasanga bagutwaye icyana kimeze neza, wabonaga yuko mwanahuza, ukaba wazaza wifatira kuri kamanyinya ntaribo, uvuga ati: "Umugore wanjye ameze neza, ibintu ni 5 kuri 5." Ariko twibaza byinshi, tukanahangayika, tukanagira saga cyangwa se ibintu byinshi muri twe. Ndagira ngo mbabaze neza mutuje, mwumva mumeze neza: Niki kizerekana yuko muri uru rukundo, niki kizerekana yuko umuntu agukunda bya nyabyo bitajemo amafaranga? Kuko akenshi iyo ufite umukunzi hakazamo icyo bita igiceri, ipinda sha bro, uhita ubura umukunzi. Njye mumbwire cyangwa se mudusangize, ni ikihe kintu kizerekana urukundo nyarwo? Kuko kuki ntabwo tubona ko ukunda umuntu ugasanga yakunzwe n'undi, ukamubura, bikaba zigzag, bikagumya muri saga? Wowe nyarukira muri comment section umbwire ati: "Ese urukundo ruracyabaho cyangwa ntarukibaho?" Reka Nyagasani agumye abane namwe, amahoro y'Imana nagumye abasakareho mwe mwese, Imana izabaha amafaranga, ibarinde gukena. Hasta la vista.